niyo yindi nabaririmbiye n'ubundi ya mbere ririmbiye iya kabiri yitwa Saba Imbaraga. Saba Imbaraga twumve. Saba Imbaraga iravuga ngo hari igihe uhura n'ibibazo ukibaza icyo waremewe, ibigeragezo bikaba ibiryo byawe, amajoro menshi ukararurira. Ariko reka nkubwire nshuti yanjye, Imana ntiyakuremeye kubabazwa, iryo ntago ari ryo herezo ryawe, iryo ntago ari ryo herezo ryawe. Nk'umukristo, nk'umuntu wamenye Imana, ese uyu munsi umuntu waguteye iki cyago cyose ushobora kuba ufite umunsi, wumva waramubabariye cyangwa? Umutima wanjye naramubabariye. Imbabazi zirimo? Naramubabariye kandi naramubabariye. Nukuri buriya hari igihe yenda ijambo ry'Imana riravuga ngo mubabarire n'abatabasabye imbabazi. Kubona imbaraga zo kubabarira umuntu waguteye utaragusabye imbabazi, icyago byuko ukisangaho, wicara ukabona uragifite, ugenda ukabona uragifite, ukabona nyine mu mpande zose kirakugose, ukabona imbaraga zo kumubabarira. N'imbaraga z'Imana. Wumva imbaraga z'umutima zaraguteye kumubabarira, n'uyu munsi none kuba nta rubanza na rumwe ukimucira? Nta rubanza. Ngira ngo tuze kubana kuri ibyishimo SP. Uyu munsi muntu utazi SP si n'umuntu ki, turi mu biganiro byacu by'uyu munsi. Uyu munsi ni episode ya kabiri, nk'uko twabwiye ko tuzagenda tubazanira episode atandukanye y'ubuzima bwa SP kugira ngo tuzabane mu biganiro byacu by'uyu munsi. Reka mbwira ngo wowe utameze neza, nkubwire ngo haracyari ibyiringiro yuko igiti kijya gitemwa kikongera gushibuka. Nkubwire ngo nubwo uyu munsi wawe uri mu buzima butakoroheye, yuko ejo ubuzima bwagenda neza. Nkubwire ngo tugoza ku mutima. Uyu munsi hano rero turi kumwe na SP, umukobwa wacu, umukobwa w'u Rwanda. Reka wowe tukwakire mu kiganiro cy'uyu munsi, tukubwire ngo tubanye nawe mu kiganiro cy'uyu munsi. Reka twakire inshuti zacu zidukunda akadasumbwa ka buri munsi, Abarundi, Abakongomani ndetse Abagande, Kenya, Australia, ibihugu byose byo muri Afrika. Reka nakire ibiri Burayi, Australia, nakire Ubwongereza ndetse Ubufaransa, abari muri Canada ndetse abari mu Bushinwa, Ubuhinde, Europe ndetse n'ibindi bihugu, Finland ndetse mu bihugu byose kumira y'isi, Australia, Sweden ndetse n'ibindi bihugu. Mbabwire ngo turabakunda, tuboza ku mutima. Uri kumwe nanjye rero mu kiganiro cy'uyu munsi kugira ngo tuze kubana neza. Uyu munsi wa none rero turi kumwe n'umukobwa wanyu, umukobwa mwiza, umukobwa ubakunda, uboza ku mutima, yitwa SP. Uyu munsi ubonye SP uhita wibaza ngo SP ni muntu ki? SP ni umukobwa waciye mu buzima bugoye ndetse mu buhamya bukomeye. Uyu munsi wa none umwumvise mu kiganiro utamuzi wamwitiranya, ariko ni umukobwa ukunda Imana ndetse n'abantu. Reka uyu munsi tuze kumwakira mu kiganiro cyacu. Ni umukozi w'Imana, ni umuntu Imana agiye gukoresha ibintu bitandukanye mu buryo bwa gospel ndetse mu buririmbyi ndetse no gusenga. Ni umukozi w'Imana, akunda gusenga, arerekwa, ni umuhanuzi, ni umukozi w'Imana, n'umutumishi cyangwa n'icombo cagwana. Reka nkubwire ngo nawe turakwakiriye, utwakiriye mu kiganiro cy'uyu munsi. Ufite ibitekerezo wamwungura, wabimugira inama muri comment ndetse no gutera inkunga umurimo w'Imana mu buryo butandukanye, wadufasha haba mu biganiro, haba mu bitekerezo, mu buryo bw'amafaranga. Turaza kuza gutanga nomero yacu ndetse hasi kuri SP turaza kugenda tuyipininga ibyishimo SP tuyishyiremo munsi nomero. Washaka kuduha inyunganizi ndetse no mu bindi biganiro waza kudufasha, Imana yabiguhera umugisha. Amakuru SP ni meza? Meze neza? Meze neza. Meze fresh cyane. Urakomeye? Imana nukuri mfite amavuta. Imana ishimwe no kureba. Noneho amavuta mbona ufite uraseka, urishimye. Hari umuntu wavuze ngo urasetsa. Twaze kwakira abantu bose bari mu mujyi wa Kigali ndetse n'abari mu nkengero. Gira abantu suza ku kiganiro tuze gutangira tubana nawe. Abantu nsuje cyane n'Abanyarwanda bari mu ntara zose z'u Rwanda. Ndabasuje, abanyereka urukundo buri munsi, abampamagara, abakurikirana ibihangano byanjye nshyira kuri YouTube. Ndabashimiye abakoze subscribe, ndabashimiye abasharinga, ndabashimiye abasiga commentaire, ndabashimiye abakora like, ndabashimiye abashishikariza abandi kubireba, ndabashimiye abari hanze y'u Rwanda, Abarundi, bose, aba diaspora bose. Tutibabye abantu bajya baduca intege ariko tutagomba gucika intege. Abo nabo ntago babura. Bariya ntago babura mu kiganiro. Ntago babura ariko
ndashima Imana itanga imbaraga umuntu akarenga iyo mitego satani aba yateze. Yego SP uyu munsi wa none turakwakira mu kiganiro cyacu kuri Byishimo SP, dushimira abantu bamaze kutugeza kwa subscribe tumaze kugeraho, ndetse n'abandi bishifuza kudutera inkunga. Ntabwo subscribe ari ikintu kigoye, ntabwo ari ikintu gihenze, ukoraho gusa ugakandaho gusa nukuri, ntabwo ugakoraho no kukazogera ugakoraho, ntabwo ari ibintu bigoye, ugakora notification kugira ngo abantu bahore badukurikira. Ndebera iyi sura yanyu mbabarira basi ndabigusabye yakomana abucyuri. Nta kindi kintu basabye gusa, nta kindi kintu mbasabye subscribe, comment, ide zanyu ni ingenzi kuri njyewe. SP warura amahoro? Ndamahoro, ndashima Imana. Abenshi bari bamaze iminsi batambona, bari bamaze iminsi nyine uko bwabo bamukumbuye. SP nagarutse rwose, nagarutse ngo tuganire. Dushimira abantu badukurikiranye kuri itariki ya 30 y'ukwezi kwa munani twinjira 2 mu tariki ejo ni 31 twinjira mu kwezi kwa 9 kuza kufuriza abantu ukwezi kwa 9 kumugisha. Happy new month. To all. Wow, byiza cyane. Ukwezi kwa 9 kuzababera ukwezi kwiza kumugisha. Byo basengeye byose bazabibone. Bibiliya iravuga ngo nuko kuzababere imfura mu mezi umwaka w'umugisha ndetse w'amahirwe. 2025 tuza kwinjiramo ukwezi kwiza, umwaka muzima, twaje gutoramo perezida wacu Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Excellence wacu turamukunda, tumuhoza ku mutima. Turamukunda cyane. SP waratoye? Naratoye. Nari guta no muri campaign nagiyeyo. Sibye yenda no gutora naratoye, no kwiyamamaza kwa president nagiyeyo, ntabwo nari kwasiba. Kutambye indirimbo ya president wacu wanje. Kutambye indirimbo tora Kagame ngo nawe tugutoze. Samu warubizi. Uziko muri iyi minsi ndatekereza hagati mwa kino cyumweru kigiye kuza, hari indirimbo shyashya afite yitwa Kagame Mubyeyi. Kagame Mubyeyi. Yego. Iyo ndirimbo rero nyituye Perezida wa Repubulika. Tumaze iminsi tuyishutinga. Nka kira cyumweru ndibwira producer yamaze iminsi ayikora, izajya hanze, abakunzi banjye bazayireba, ndabizi bazayikunda, ariko ndashimira cyane Perezida wa Repubulika. Uyu SP mwumva, uyu SP mubona uyu munsi none umukobwa w'u Rwanda, umuririmbyikazi w'u Rwanda, mbabwire ngo SP mubona kuri kamera zacu za Byishimo SP official cyangwa se SP wacu, turamukunda cyane, tumuhoza ku mutima. Mbabwire ngo n'umukobwa wacu rero tumuhoza ku mutima, wo mukunda bimwereke, kandi iyo ukunda umuntu urabimubwira, ndetse byaba na ngombwa ukamugurira amata. Kunda yawurute, turamukunda, muri kumubona ko uburyo akeye, n'umukobwa yagiye unywa amata. Ameze nk'umukobwa w'umunyarwanda, uramubona ko wagira ngo avuka mu Mutara abatamuzi, ariko n'umukobwa wacu uvuka iyo ngiyo hakurya y'ishyamba Icyangugu. Suhuza abantu b'Icyangugu. Kagame ageze aho ryavuze ngo iki niba ari bana ibyo ngibyo byari bya kera naroge turabanyarwanda nk'abandi. Ubuse samureka nkubwire wandeba isura yanjye ukantandukanya n'umunyakigali, wagira ngo uvuka muri nibo hano hakurya. No reba none njya karusho dinatrere apochure akomana turabado nk'abandi. Umukobwa w'i Kigali cyangwa se iyo ngiyo, ariko uri umunyakigali kwa Muzehe Kagame. Umubyeyi wacu turamukunda, mubyeyi wacu ngushaka kumutura indirimbo. Narayikoze, yararangiye record. Ndirimbo aho gatonya twumva atari bya bintu byo kuza guheza kuri kamera SP. Ndirimbe oya, reka tuvuge abantu bazayikurikirana, ndabizi bazayikunda, ariko harimo amagambo meza nyine yo gushimira umubyeyi. N'amatsiko ubayishe agaseke karapfundikiye mu minsi mike cyane bari buze kuyibona. Ntago nababeshya mu bintu nanga kubeshya, nanga n'umuntu mbeshya. Hanyuma SP ukomeza kutubwira uburyo ki waje kunyura muri izo starago z'ubwo buzima biza kurangira. SP tubona uyu munsi wa none, nkubwire ngo SP muri kumwe nawe mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, kugira ngo tuze kubana. Reka mbwira abantu badukurikiranye, muri kubona ko twinjiye mu ijoro, twamaze kwimukana, twari turi SP karavuga ngo sinahwema guhereza abakunzi banjye ubuzima cyangwa se ubuhamya bwanjye bw'uyu munsi. SP uyu munsi mwumva rero, kugira ngo tuze kubana nawe mu kiganiro, twinjiye mu ijoro, muri kubibona, tubwira abantu kuza kumenya ko twamaze kwinjira mu ijoro. Tubabwire ngo abantu mukomeze kugira ijoro, mugire ijoro ryiza, n'abantu mugetse mugiye mu kazi, Imana ikomeze bane namwe. Yego. Mwirirwane nayo.
nkababwire ngo rero SP uyinjira noneho uje kwinjira mu cyiciro cyo kuba umuhanzi. Tubwire noneho umaze kwiyumvamo ukoma ingoma muri episode twigize gukora ukoma ingoma cyangwa se utubido uwinjira mu gihe cy'umuziki. Uyu munsi none tubwire uza kwinjira muri mu gikuta kimwe cyo kwinjira muri muzika. Tubwire urugendo wakoze. Muri kumva nyine icyo gihe cy'ingoma cyavuyeho nza kugira ide yo kuvuga ngo nagura gitari mbivuze mbibwiye mama wanjye arambwira ati oya wigura gitari hoya ntabwo igihe cyari cyagera. ndamubwira ati mbasi mama wareka nkajya mu muziki nkajya kuri recording indirimbo ko numva zimaze kumbamo nyinshi wareka nkazishyira indirimbo 40 zari zimaze kuba 45 wareka nkazishyira hanze basi abantu bakumva ibindimo basi nkatambutsa ubutumwa bwanjye. mama akambwira oya ntabwo igihe cyari cyagera buretse niba ushaka kuririmba jya ugenda ku rusengero babwire ko ushaka kubaririmbira ubaririmbire bundi igihe nikigera ubisengere igihe nikigera bizakunda. mama rero icyo gihe hari 2021 arambwira ati uyu mwaka nushira kuko mu rugo nakubwiye ko duhora twizeye ko buri munsi nakira. umwaka nushira utari wakira nzakure kugende. ubwo ibya gitari byo byari byamaze kuvamo byari byarangiye. noneho umwaka urangiye mbwira mama ati mama umwaka warangiye ati noneho ndumva nshaka kugenda nkajya kuri recording. icyo gihe hari amafaranga nari mfite amafaranga makeya ntabwo nari mfite amafaranga menshi. nabwiye nyine abantu mbwira inshuti mbwira abavandimwe mbwira buri muntu wese twe tuziranye ndamubwira ati ndumva nshaka kujya kuri recording indirimbo zanjye ati basi nzishyire hanze kuko numvaga nyine kuba umuntu yiyumva kuri radio kuba umuntu yiyumva kuri televiziyo kuba umuntu yacuranga igihangano cye nkumva nyine ni ibintu byiza nkumva n'inzozi zanjye nyine ni ibintu nifuza. noneho ndababwira umpaye 10 umpaye 5 umpaye imgahe buri wese nyine akampa uko ubushobozi bwe bungana. ndafata ndakubwiye ko mu rugo ari Cyangugu. ndafata ndaza Kigali. ngeze Kigali nabwo nari navuganye na muntu nyine uzanjyana kuri studio ndikodinga indirimbo 2 ariyo indirimbo ya mbere yitwa Umugambi ndikodinga nasaba imbaraga. icyo gihe ntago nari mfite amafaranga arenze ntago nari mfite menshi twavuganiye hamwe producer ankorera audio ankorera na video byose hamwe. nkora indirimbo 2 nzishyira ndabibwira indirimbo yanjye ya mbere yagiye hanze mu kwa kane 2022. ndangije ubwo nyine nshyira indirimbo ya mbere hanze yitwa Umugambi ndongera ngira iya kabiri yitwa Saba Imbaraga muri icyo gihe n'ubundi ndangije ndakomeza narakomeje muri icyo gihe ndagenda ndikodinga indirimbo ya gatatu yitwa Ntireba nk'abantu. noneho niyo ndirimbo ya gatatu ndakomeza n'ubundi ndagenda ndikodinga indirimbo yitwa Uragiye Mushuti wanjye yari indirimbo y'umugeni. mushuti wanjye nyine wa wundi nakubwiye twabanaga ibihe byose mu bihe ubuzima bwanjye bwahindutse n'ubundi yarakomeje turabana umuhimbi indirimbo rero yagiye gushyingirwa yitwa Uragiye. ndakomeza nshyiraho indirimbo ya 4 ya gatanu yitwa Hamagara Yesu. Hamagara Yesu nayo ndayikodinga ndakomeza indirimbo ya 6 nkora indirimbo ya 6 nakoze yitwa icyo iza kugirira neza. iza kugirira neza turito ndabicanze. Imana iragarutse niyo abantu benshi bita Abidodomu. niyo ya 6 ndongera nanone ndikodinga yindi yitwa Iza kugirira neza. ndongera nanone ndikodinga yindi yitwa Icyomoro. ndongera nanone ndikodinga yindi yitwa Nyiramwiza. ndongera nanone ndikodinga yindi yitwa Mbasabiye. muri iyi minsi nibwo turi gukora izindi ndirimbo. izindi ndirimbo ndibwira album igiye kwenda kuzura. Yego. Hanyuma iyo ndirimbo wahereyeho wavuze ko yitwa Umugambi. Ririmba ku ndirimbo y'Umugambi. niyo yindi nabaririmbiye n'ubundi ya mbere. Ririmbiye iya kabiri aryo yitwa
yitwa Saba Imbaraga. Saba Imbaraga twumve. Saba Imbaraga iravuga ngo hari igihe uhura n'ibibazo ukibaza icyo waremewe, ibigeragezo bikaba ibiryo byawe, amajoro menshi ukararurira. Ariko reka nkubwire nshuti yanjye, Imana ntiyakuremeye kubabazwa, iryo ntabwo ari ryo herezo ryawe, iryo ntabwo ari ryo herezo ryawe. Ibigeragezo ntibikubana byinshi, ibibazo nabyo ntibihatangwe, jya usaba Imana imbaraga usenge, imanukiye nayo kugutabara. Amen. Okay, hanyuma ubugize utyo urambwiye ati uyu munsi ku bakunzi batuganirije nababwiye ko ari SP muri kumwe nawe mu kiganiro cy'uyu munsi. Nkubwire ngo rero Yesu agufitiye umugambi mwiza, nkubwire ngo twababwiye ko twamaze kwinjira mu ijoro mu kiganiro cyacu ku nkuru cyangwa se ubuhamya bwabaye kuri SP atagomba gucamo kugira ngo uyu munsi tuze gusangira ubuhamya bw'uyu munsi. SP aragira ati nuko nza kwinjira mu gihe cyo kuza kuba noneho nava mu buzima nari ndimo ninjira mu buzima bw'ishuri, mvuye mu buzima bw'umuziki, noneho ninjira mu gihe cyo kwiga. Ariko mbere yo kwiga kwaho aza guhura n'umukuru w'igihugu, perezida wacu Paul Kagame, aza guhura nawe. Hanyuma SP ngaho tubwire, umaze kwinjira mu kuva mu buzima bwo kwinjira mu muziki, noneho uza kugira igihe kimwe wanze guhura na perezida Paul Kagame, biza kuba ngombwa yuko mu nama yabaye i Nyamasheke, yego uza guhura nawe ku ngorane z'ubuzima wanyuzemo, ku gice cy'ubuzima bubi waciyemo. Uyu munsi none uza guhura na perezida wacu Paul Kagame, umubyeyi wacu watuzaniye amahoro mu gihugu cy'u Rwanda. Tubwire noneho uza kwibona muri igihe kimwe abaga uri kumwe na Paul Kagame, tubwire ukuntu wifashe noneho ugeze imbere ye mu buzima wanyuzemo, muri starago z'ubuzima waciyemo, none umbwira uburyo ki wabifashe ukimara guhura n'umusaza Paul Kagame. Ubundi njyewe yenda nkimara kugira ibibazo mbigiriye ku ishuri, nahise numva ishuri ndizinutswe, nahise numva njyanze, ariko abantu benshi bakajya banganiriza, nyamara uzasubira ku ishuri, nyamara uzasubira ku ishuri. Imana kenshi yajyaga ibimbwira, uzasubira ku ishuri, nzongera nkusubize ku ishuri wige kandi wige neza. Nkumva nyine ni inzozi, nkumva ni ishuri ry'ibibazo by'ubuzima bwanjye, nkumva ni ibibazo byanjye nyine bikomeje. Urabizi ko abarokore y'Imana ikubwiye ngo ishuri, hita wumva ko ari ishuri ry'ibigeragezo, wumvaga ko ari byo bigikomeje. Noneho umunsi umwe nza kuza, nari ndi naho i Kigali, n'ubundi nari naraje muri bya bindi byerekeranye n'umuziki. Umuntu umwe aza kumbwira ngo perezida azaza i Nyamasheke iwacu, mpanga gahunda yihuta yo kumanukira mu rugo. Ngenda njya aho perezida yari ari, twavuye inaha saa 4 saa 5 z'ijoro, tugera iriya Nyamasheke saa 11. Dutegereza perezida nk'uko nyine n'abandi bose bari bamutegereje. Tugize amahirwe perezida araza. Mbona nyine mbona araje, ariko mbere gato yabarambwiye abantu nyine barambonaga, ese urabaza nkavuga oya, nta kintu mfite cyo kubaza, ngiye naje kwirebera perezida, nta kindi kintu. Kuko numvaga ko abantu bose batabishakira kubyumvira ibyiza, kubera ko akarere iki kibazo kari kakizi kandi nyine kazi uko kimeze. Umugabo kubera ko yari n'umukozi muri ntuze mu karere, hari ukuntu bagendaga nyine bamukingira ikibabo. Noneho nyuma nza kuza kubona umuntu umwe nizeye, ndaje kubaza, ambwira ukuntu rero ndi bubigenze. Nza kuza rero ku munota wa nyuma kwisanga nanjye mvuganye na perezida. Noneho ngeze imbere nyine perezida yumva ikibazo cyanjye, mubwira uvugana na perezida wacu gutya maso perezida w'igihugu, mana respect him, yubahwe cyane, yubahwe. Na niyo mpamvu muri iyi minsi nanjye naravuze ati iyo umuntu yakugiriye neza aba yakugiriye neza, nanjye mpimba indirimbo yo kumushimira. Atanga nyine oda yo kuvuga ati SP naza asubire kwiga, bazamufashe mu buzima bwe, nyine atanga oda yo kubikora. Ariko ubu ngubu kuri isaha ikintu bakora ni ukugishyirira ubuzima bw'ishuri. Ishuri hoho baranyishyurira, ariko ibindi yavuze ngira ni nimba yenda bazabikora, nimba bafite igihe bazabikorera ntabwo mbizi, ariko nta kindi kintu kirenze kwiga bakoze ku bindi yavuze.
nza kuza rero guhura n'umubyeyi amfata neza nk'umwana we. Nanjye ndi ku ishuri, nasubiye ku ishuri, nahereye mu wa 4 nkaho narindi, ariko naje kugira ikibazo nyine baza kunjyana mu bintu ndashaka numva ntanakunda, ko njye numvaga nakomeza umuziki akaba ari we nkomeza, noneho akaba ari nawe yo nzagira kariya yanjye nzakora mu bihe byanjye. Biza nyine baza kunyohereza mu bintu numva nyine ntacyo bizamarira, ariko nyine mpfa kubyiga kubera ko bari kuvuga ati nutabyiga nta kindi kintu nta rindi shuri tuzakurebera. Nuko nyine ndabyiga, ubu ngubu ngiye 6e secondaire. Ubu ugiye 6e secondaire. Hanyuma iki kibazo cyawe ukikigira cyangwa se ugihura n'izi ngorane, wabonaga hari abandi bayobozi wigeze ubibwira yuko bashobora kuba bagufasha muri icyo kibazo cyawe mbere yuko uza guhura na perezida wacu? Hari abandi bantu wari warabigejejeho biranga, ariko umaze guhura nawe byaje kuba ngombwa yuko wenda hari watambukije icyo kibazo cyawe ku bandi bantu? Abayobozi b'akarere bari babizi, umuyobozi w'intara nawe hari oda yari yarabitanzeho akavuga bizagende gutya, ariko nabyo ntibyakozwe, ariko perezida abivuzeho batangira kubikora. Yego. Uyu munsi none mu myaka yari umaze guhura n'ubumuga bw'ibyago wahuye nabyo, cyangwa se umaze kugira ikibazo cy'umugongo, noneho uhuye na perezida Paul Kagame akwemerera ko ugomba gusubira mu ishuri, noneho mu gihe cyose wari umaze noneho uze kugira igihe noneho cyo kongera kwisanga mu ishuri. Ese umaze kugera mu ishuri uyu munsi none ese tubayeho gutugeze mu ishuri? Biba bigoranye, mana yanjye, biba bigoranye ndetse cyane ko ufite ikibazo runaka kandi wiga mu bana badafite ikibazo na kimwe, biba bigoranye. Barakasinga umuntu, baraharasinga, ugasanga nyine umuntu ntago abyumvise neza, kuko nyine urabyumva, niga mu kigo cy'abana baragenda nta kibazo na kimwe bafite. Niga muri interina, nyine ubuzima bwo muri interina buba bugoranye, ariko nyine umuntu agenda yiyadabuta. Nyuma y'igihe kirekire nani maze niga, nagezeyo nyine sinaba uwa nyuma, ntabwo nabaye uwa nyuma, kandi mbona amanota yo kwimuka. Uyu munsi turi kwitegura igihe cyo kwinjira mu mashuri, mu kwezi kwa 9 tugiye kujya kwiga, cyangwa se tugiye kwimuka ku bamwe b'amabyeyi. Ese nawe uri mu bamwe mu banyeshuri bagomba kwimuka mu mwaka wari urimo ukajya mu wundi mwaka? Yego, niga 5e secondaire, ngo ngiye 6e. Ugiye 6e? Yego. Hanyuma uyu munsi none bamwe mu banyeshuri harimo abari basanzwe bakuzi cyangwa se abakubonye bwa mbere, tubwire noneho ugeze ku ishuri ukuntu bagufashe nyine. Ye bafashe nk'ibintu bidasanzwe bitamenyerewe, nyine abantu babana barahurura, nyine bamwe akavuga ati uyu ni wa mwana twabonye yavuganye na perezida, tuzi ko aje kwiga hano, nyine bavuga byinshi. Noneho bamwe nyine batangira no kuba inshuti zanjye, ariko abandi ku ruhande nyine bakagenda bavuga ibyabo amagambo. Nyine ari ukuntu umuntu ntabwo abantu bose bagukunda, mu bantu ufite harimo n'abanzi ufite kandi bakwiyoberanyaho ngo ni abakunzi. Ubwo rero ariko ndashimira Imana ko nshobora kwiyadabuta, mu gitondo saa 10 nkabyuka nkiga, tukongera kuryama saa 4. Ni urugendo ruba rutoroshye kwirirwa wicaye umunsi wose kuva saa 10 kugeza saa 4 z'umugoroba, ntabwo biba byoroshye. Kandi nanarwaye mfite n'ikibazo cy'umugongo, ni kenshi njya kwa muganga, usanga nasibye ishuri. Nyine ni byinshi bimbaho. Hari ibyo abazima cyangwa abafite amaguru bagenda bageraho nge ntaririra, kuko hari n'amasomo amwe namwe ntiga kubera ko ari ahantu ntabasha. Siporo n'ibindi byose, nka isitirumu, nyine isomo rya isiti akenshi ntago nkiga bitewe ahantu riri, ahantu room yayiri irimo computer ni kuri, hanyura ahantu nyine haba mbaza umugongo, nkavuga ati kugira ngo ngira uburibwe cyane mu mugongo mbe namara icyumweru ntajya ku ishuri, nakemera rino somo nkarirata nkaryihorera. Hanyuma urangije uyu munsi none mu ngorane zose huye nazo ndetse mu ntambara n'ibigeragezo bajya uhura nabyo bitewe n'umuntu, burya umuntu mbabwire ngo umuntu ni mwiza, umuntu ni na mubi, umuntu yagutabara, umuntu yakugirira nabi, yakubera mubi, yakubera mwiza. Nk'umukristo, nk'umuntu wamenye Imana, ese uyu munsi umuntu waguteye iki cyago cyose ushobora kufite umunsi, wumva waramubabariye cyangwa? Umutima wanjye naramubabariye. Imbabazi zirimo? Naramubabariye kandi naramubabariye. Ni ukuri buriya hari igihe yenda ijambo ry'Imana riravuga ngo mubabarire n'abatabasabye imbabazi,
kubona imbaraga zo kubabarira umuntu waguteye utaragusabye n'imbabazi, utaragusabye imbabazi, icyago byuko kisangaho, wicara ukabona uragifite, ugenda ukabona uragifite, ukabona nyine mu mpande zose kirakugose, ukabona imbaraga zo kumubabarira n'imbaraga z'Imana. wumva imbaraga z'umutima zaraguteye kumubabarira, n'uyu munsi none ukabona rubanza na rumwe ukimucira? Nta rubanza. Wow. Erega buriya reka nkubwire, buriya umwanzi dufite, umwanzi dufite n'umwe ni Satani, abandi ni abakozi be. Bariya rero bemera kuba abakozi be, ntabwo nabacira ubanza umwanzi, ahubwo ni Satani. Nk'umukristo usenga Imana cyangwa se umuntu wamuye ibyo gusenga, ni irihe jambo rishobora kuba gukomeza mu buryo bw'umwuka, ijambo wumva rigera ku mutima wawe iyo uri gusoma Bible cyangwa Bibiliya? Ni irihe jambo rigupushinga ku Mana ukumva noneho wongeye gukunda Imana? Ijambo riri mu Befeso 3:20 haravuga ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira, nk'uko imbaraga zayo zidukoreramo. Iryo jambo ndarikunda, rijya rinkomeza. Buriya si benshi cyane bajya basaba Imana ngo Mana mu mwuka wo guhumeka, ariko Imana irawuduha kuko ibona ko ari ngombwa. Imana ibasha gukora ibiruta bya bindi wowe utekereza. Byiza cyane ku bakunzi badukurikiranye uyu munsi. SP, uyu munsi ku muntu ukubonye bwa mbere mu kiganiro cyangwa se wumvise inkuru yawe y'ubuzima wanyuzemo, ese niki kintu wifuza ku bakunzi bawe, cyangwa se niki kintu usaba abakunzi bawe, ubuye bufasha wumva ukeneye? Abantu benshi bajya bibaza, ubwo hari akabazo kamwe bibajije, bakavuga ati ese buriya SP kwiga ubuhanzi abifatanya gute, ese bigenda gute? Kwiga, niga mu gihe cyo kwiga, guhanga cyangwa guhimba mu nganzo njyayo yari nimugoroba, yari weekend akenshi usanga nyine aribwo yenda nahanga indirimbo. Rero kuzirikodinga no kuzishutinga no kurikodinga biba muri vacances. Ndabanza nkanyura mu rugo nyine kwa mukecuru wanjye, kwa mama wanjye, nkaruhukaho gakeya, narangiza naba mfite amafaranga, ubundi nkagenda nkajya mu bindi bigendanye n'ivugabutumwa binyuze mu ndirimbo. Hanyuma hari amuterankunga ugira cyangwa manager? Nta manager ubu ngubu sahizi, sibye ko hari igihe mba numva yenda yabaho, kubera ko iyo ndi ku ishuri ibihangano byanjye cyangwa cano yanjye imera nkaho isiripinze ukuntu, yenda mbonye umuntu dukorana neza twakorana. Ubonye umuntu wagufasha akagutera inkunga, atari babandi bashobora kuza n'ubundi bakagusubiza inyuma, wakomezanya nawe. Hanyuma mu bintu bigendanye na shoot cyangwa record, uyu munsi none ugira kamera? Hoya, nta kamera mfite. Nk'umuntu ushobora kubona ikiganiro cyawe uyu munsi akifuza kuba n'iki kintu wamusaba, ni mu buryo bw'umuziki muri record cyangwa se mu buryo bwa kamera? Ubonye kamera n'iki kintu wumva wahindura? Ikintu nahindura, uri kumva nakora ibihangano byinshi, ibiganiro byinshi, kuko indirimbo zo ndazifite, indirimbo zo mba zifite muri njyewe, n'izo mba naranditse mba nzifite. Nakora ibihangano byinshi, kandi ndabizi ko icyo gikoresho naba mbonye, ndabizi kirahenze, ariko ndamutse nkibonye, umuntu waba wakimpaye cyangwa wabangeneye iyo mpano nabo yabona ko hari icyo bihinduye ku buzima bwanjye kandi cy'inzira cy'iterambere. Yego, murakoze cyane bakunzi bacu ba SP. Uyu munsi none mbabwire ngo SP arabakunda, abaza ku mutima uko bwije nuko bukeye. Reka nkubwire ngo ufite umutima wo kugira neza. SP uyu munsi uramutse kumutera inkunga akabona machine cyangwa se kamera ndetse n'ibindi, uyu munsi none SP byamugirira umumaro mwinshi. Reka mbabwire ngo rero mukomeje mumufashe, mube hafi, mube bugufiya, inama, ibitekerezo byanyu byakomeza kumugirira neza. Mbwire SP yuko uyu munsi akiri byiringiro kandi imbaraga z'umutima zo wamaze kuzihabwa. Uyu munsi none SP n'iki kintu wabwira abantu bafite kwiheba mu mitima bitewe n'ingorane runaka bahuye nazo, kugira tuze kugana ku musozo ushimira abantu? Nababwira, wowe wihebye, wowe ubabaye, ntabwo ari we wa nyuma ubabaye ku isi. Hari abandi baciye aho ngaho uri guca, hari abandi bazaca aho ngaho uri guca. Komera, ugira imbaraga z'umutima, kuko ikintu nimba nta kintu wagihinduraho, cyakira kuko wiga kubana nacyo, nk'uko SP nawe yize kubana n'ubumuga kandi atarabusanganywe. Rero ahubwo senga Imana iguha imbaraga, iguhe n'inshuti z'umumaro zikugira inama, zigukasaringa muri ibyo bihe bitoroshye urimo, ariko pana kwigirira nabi,
kugira mu bihe byo gusenga. Ibihe byo gusenga bizakwibagiza umubabaro wawe, bizakwibagiza agahinda kawe, bizakwibagiza bwa bukene bwawe, bizakwibagiza mbega za ndwara zawe. Hari ubwo kenshi yenda waba unaribwa, nanjye nigeze guca mu bihe by'uburibwe bikomeye cyane nkajya ndarandira, ariko ntabwo ari we wa nyuma ubabaye, ahubwo ibyo byose byereka Imana, niyo yonyine yabasha kukuruhura iyo mitwaro yawe, ni nayo ifite icyo yahindura. Wowe ntacyo wahindura, wikirwanirira, wishaka kwicira inzira, ahubwo komeza uhanga amaso ku Mana. Tuza kugana ku musozi wacu w'ikiganiro uyu munsi none, mu burwayi wahuye nabwo cyangwa se mu gihe intambara wanyuzemo, hari abaganga bigeze bakubwira ko bashaka kukuvura ugakira? Yego, abaganga bigitangira barambwiye ngo navurwa nkakira, kuko icyo gihe nyine hashakishijwe amafaranga arabura, ariko ubu ngubu ntago nyine gusubira kwa muganga, nsubira kwa muganga iyo ndwaye bisanzwe. Nagize uburibwe cyane, nagize umugongo ukabije, nagize ibindi bintu nyine nk'uko abandi bose barwara, niho nsubira kwa muganga. Hanyuma ni ukuvuga ngo habonetse amafaranga runaka, uburyo runaka ushobora kuvugurwa ugakira? Yego. Hanyuma uyu munsi none tanga nomero yawe by'ubusa kugira ngo umuntu wese ashobora kukugira inama azakwandikira cyangwa se aguhamagara ya WhatsApp cyangwa se n'ubundi buryo bwose yakubona. Umuntu wese ushobora kungira inama, ushobora kumpa ide, ushobora kugira icyo yamfasha, yaca kuri iyi nimero yanjye iri kuri WhatsApp 0788 12 62 75 4. Niyo nimero yanjye ya telefone. Reka tugushimire cyane, wakoze cyane kubana natwe mu kiganiro. Imana ikomeze kwagure kandi Imana iguhe umugisha. Namwe Imana ibahe imigisha. Murakoze. Ciao ciao.